Hello House in Rwanda, muraho neza nshuti zacu, twongeye kubaramutsa mwebwe mwese aho muherereye hirya no hino ku isi, nizere ko mumerewe neza. Hano nk'uko bisanzwe muri House in Rwanda, duhorana ibishya, duhora tuzana imari nshya kandi nziza zigezweho. Uyu munsi rero nagira ngo mube maso murebe iyi nzu. Iyi nzu ni inzu nshya, inzu mugiye kureba, mukareba video yose, mukareba amafoto yayo yose, mukareba ukuntu imeze, hanyuma ubundi ba bantu bakorana ibakwe iyi nzu ntibacika. Iyi nzu rero ikaba iri kugurishwa nk'uko muyibona, murabona ko yubakishijwe ibikoresho bigezweho, murabona parikingi, murabona garden, murabona rwose ko ibintu ari uburyohe. Iyi nzu rero nk'uko muri kuyibona, murabona ko ifite view irano hejuru y'umuhanda, ifite salo, ifite sala manje, ifite igikoni mu nzu, ifite ibyumba bitanu, ifite tuwarete na dushe enye. Uhari ikaba iri hano aho bita Karumuna, hano wambutse Nyabarongo, wambutse aho hafi ya Gahanga, aho Gahanga kubazi Gahanga, Gahanga hano Kicukiro, ucyambuka kirya kiraro ukagera harya rwose mu centre ubureba. Mbese kuhava uhavuye ugera hano Gahanga, hano hejuru kuri gare uvuye hariya, nta minota itanu ihari ku modoka, niyo myinshi iminota itanu waba uhari. Ni ukuvuga ko utuye hano Kicukiro Gahanga n'utuye hano mwese muri abaturanye. Iyi nzu rero ikaba igurishwa miliyoni magana abiri. Uyafite rwose urampamagara kuri telefone 0788 6956 5601, cyangwa utwandikire kuri mail francois@gmail.com, bityo ibintu birusheho kugenda neza. Inshuti zacu rero zahabuze mu Rwanda, reka tugushimire uburyo ukomeza kubana natwe. Mujye mwibuka gukora subscribe kugira ngo ibyo tubagezaho, ibyo dushyiraho bijye mubasha kubibona. By'umwihariko rero iyi nzu ahantu iherereye rwose akaba ari ahantu heza, hatuyemo n'abandi bantu benshi, harimo n'abasitari. Ubwo rero rwose iyi nzu niba ushaka ahantu ho gutura rwose ntigucike. Ngaho rero mukomeze kugira ibihe byiza, mwari kumwe na House in Rwanda. Bye bye, murebe ino video yose, murebe ino nzu uko iteye, hanyuma ubundi muduhamagare kuri aderese tuba twayize hano kuri channel. Mukomeze kugira rero ibihe byiza aho muherereye hirya no hino ku isi. Bye bye.